Mwumva amateka mukimara kumva icyanga cya demokarasi nziza kandi yihuse imbere aho muze gukurikira abana bo mu Rwanda n'ingaruka bahura nazo n'izo bahuye nazo amateka yababayeho ntibize ntibagira hepfo ntibagira haruguru abatagira ababyeyi ni ukuvuga icyegeranyo cy'abana bagera ku 70,000 tumaze gukora bityo katwumva icyanga cya demokarasi nziza kandi yihuse demokarasi nya demokarasi nyayo Не будет сердца.
turere dutandukanye cyangwa imirenge itandukanye n'imirenge imirenge no tugari mukaba samenye n'igihe umugore we yabyaye ubwo nge nubwo ngubwo yari ari gushaka amafaranga yo kuba yakivuza kugira ngo arebe ko ubuzima bwawe bwagaruka asagira umugore we ari muzima nawe hari ubwo se ubwo umugore wawe azi uko bimeze yamwohereza agacuma k'inzoga karaza kamugeza imbere ari muzima nta mabara afite ku mubiri ahita agira ibintu by'ibitashitase by'amabara uko ngo yazaga ibiri tumu korana kwa kundi bagera inzoga itumu ibira ibiri ibiri togota mu gacuma imbere rero hejuru yagwashatse kamutwara arabyanga afite umugore Ura wasanga ariko byagiye bagirisha ari ntibagirisha kandi abakire n'abategetsi nibo baruga cyane abantu utakeka nibo baruga kuko nibo batamba abantu umuntu ugira inshuti ni ukuro akakubika kubera nka yakubikiye kuko n'ubundi ajya avuga ko inshuti yahawe ntabwo upfa agayikeka ko ariyo yakugirira nabi mu bibazo mu ngorane udashidutse wisanga munsi y'itaka banakuzita baguhanze nigeze i Bugesera bakwakiriza uburozi barabukwakiriza ntumenye ibyo ari byo wenyine nuko kubimenya abanza kuko ufite amasomo nzabashutisha barakundana barakundana bagira igikundiro n'ubusabane bwabo hafi na hafi reka rero amare kukwigarurira neza amaze kukwiyegereza akakwereka uko ateye nta bintu byinshi hariya wowe uturuka mu yihe ntara mu majyepfo n'uriya mudebani wawe dewe nawe aturuka mu ntara y'amajyepfo mu turere tumwe wowe ni mu karere ka Nyaruguru wowe we agaturuka mu kahe karere ni Butare muri Nyanza Butare Nyanza yego aho ngaho